Mu busanzwe kureba filime buri gihe ni bumwe mu buryo bwo gushimisha abantu, cyane cyane mu gihe uyireba ushaka kugira icyo ukuramo. Ushobora guseka, ukarira, ukiga cyangwa ukagaragaza amarangamutima yawe bitewe na filime uri kureba. Kabone nubwo yaba ari filime iri butume amarangamutima yawe ababara, ariko abantu benshi bakomeza kuzireba. Filimi ni bimwe mu bihangano bishimisha abantu ku isi yose. Niyo mpamvu hakiri abantu benshi ku isi batunzwe n'ibi bihangano bya filime, kugira ngo bashimishe amarangamutima y'abantu cyangwa se bayababaze. Uyu munsi Ibaba Official twabategurira urutonde rw'abakinnyi ba filime 10 bafite agatubutse kurusha abandi muri uyu mwaka wa 2023 ku isi yose. Ntiwibagirwe gukora subscribe. Ndi Janvier Breve. Ku mwanya wa 10 turahasanga uwitwa Adam Sandler, afite imitungo yose hamwe ibarirwa mu kayabo ka miliyoni zirenga 440 z'amanyamerika. Ku mwanya wa 9 turahasanga uwitwa Kevin Hart, afite imitungo yose hamwe ibarirwa mu kayabo k'amafaranga arenga miliyoni 450 z'amanyamerika. Kevin Hart ni umukinnyi w'icyamamare, akaba n'umunyarwenya uhagaze neza, wakoze muri filime nyinshi zisetsa nka Pepper Soldier, Ride Along n'izindi nyinshi. Yasohoye kandi alubumu nyinshi zisetsa. Ntabwo ari umwe mu bakinnyi bakize ku isi gusa, Kevin yanashyizwe ku rutonde ngarukamwaka rwa Time Magazine rw'abantu 100 bakomeye ku isi muri 2015. Kubera uruhare rwe rwo gusetsa, Hart yatsindiye Teen Choice Award, atsindira MTN Movie Award, atsindira People Choice Award ndetse na Irishman. Ku mwanya wa 6 turahasanga uwitwa George Clooney, afite imitungo yose